Ndabanza kubaza. Mugomba kunyumva. Turakumva, ariko ndabanza kukubaza. Ndabanza kukubaza. Oya, itonde. Ntari bivuga, vuga, vuga. Nawe ntutekere nataza kumanya. Ushobora guseka n'ushibanga usanga cyangwa Ntukomeze. Nyacyo bayo. Oya, shyiraho. Ngaho mureke mbabaza. Mbanze mbabaze. Ntari. Muceceke mbabaze. Watubaza? Ah. Haguruka, haguruka. Utongera kubita undi mwana. Bayo. Ntabwo mwahaguruka. Mwicare, mwicare, mwicare hano. Uno mama ni umu content. Icara, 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 icara. Niyo ndamwa ngo ni aba content creator baba bakunda kurwana. Ah, turabizi papa. Icara, icara, icara. Aha. Muceceke mbabaze. Tubaza, ariko nawe ndashaka kubabaza. Genda shyiraho telefone yawe. Aha. Ndababa iyi ngiyi. Iyi. Mwayibonye? Ah, twabibonye. Ndababaza ikibazo dore. Ngiye Ninjye wari kubabaza kubanza ikibazo. kubaza. Jedo, nanjye nshyizeho iyi. Njye nakubaza. Nshyizeho. Ceceka mbanze ngo. Ni najyanye pochette ya Ntabwo sorry. ntabwo. Ariko njye nshyize pochette dore yanjye. Nanjye iyo nshyizeho wayibonye iyi. Nyishyizeho ndababaza ikibazo. Njye ndababaza ikibazo. Nabyumvise. Nabyumvise, reka mbaze. Urabona nyasha tatu. Reka mbaze, ndabizi. Nese wacecetse ukabanza Vuga, ukumva. vuga, Reka mbanze ukavugisha mbabaze. induru ibireba. Nyine ceceka mbanze mbabaze. Vuga. Sibyo? Ntabwo birakunaniye, reka mbaze. Reka, ntabwo wambaza ngo mbyumve. Igicucu. Reka mbaze mbabaze. Aha. Ngaba. Ni ukuvuga ngo isake y'inkokokazi, isake y'inkoko, isake, mwifate uko mubishaka, isake yateye amagi hejuru hagati y'u Rwanda na Kenya, ku mupaka w'u Rwanda n'Ubushinwa, urumva? Ubwo iryo gi ni iry'ikihe gihugu? None se isake iratera ku Ah, njye ndakubajije. Nanjye ndagusubije ibintu urabaza nk'igicucu nawe. Sinzi ukuntu umeze nk'ikigoryi. Aha. We ndakubajije ni njyewe, urumva? Wowe ni ari njye nari ndubajije undi. Okay, ni njye ugiye. Ndakubajije isake. Nyine nanjye. Tubaze, tubaze nta kuntu Ndimo ndakubaza ni Yesu Yego. azura Lazaro, ninde wari wapfuye? Yesu. Ugishobora ndahita nk'ino telefone. Ninde wari wapfuye? Yesu azura Lazaro. Ni Yesu, Yesu si yari yapfuye si Bose bari bapfuye. Bose. Kuko umuntu yagiye Yesu yari kuzura yapfuye. undi bazu Se wapfuye. Aga ngo ndabazuye. Ah, Ndakubajije ngo Baravuga. Yesu cya gihe azura Lazaro, Ninde wari wapfuye? wapfuye? Baravuga, urumva ngo iby'abapfu, ceceka. Lazaro yakoraga mu rugo kwa Yesu, yari umukozi wo mu rugo kwa Yesu. Yarakoropaga. Tante. Yari tante. Ni kadogo kandi yari umugabo, ni kadogo, ni kadogo. Nabyo ntabwo mwasomye Bibiliya? Yari kadogo, yari kadogo. Ehe. Ninde wari wapfuye? Nyine baravuga ngo ibyo yapfu birirwa n'abapfumu, urumva? Ubwo nyine abapfumu nyine, harya kwa Yesu azura Lazaro, Yesu azura Lazaro, ninde wari wapfuye? Mwese urumva ninde wari wapfuye? Wowe urumva ninde wari wapfuye? Kameramani yari yapfuye, ababuretse we. We tuzanye nawe. Ariko ntabwo ari akabazo kuzuye, banza nk'ikibazo nyine igice cy'ikibazo. Ubwo buriya bukwe bw'ikana bwabaye, undi yari warongoye ababyeyi ngo yarabuze. Ndabizi. Oya, reka mbanze Siko ari Yesu. Ariko ushobora kunyongorera bakagira ngo uri kumbeshya, avuga muri rusange. Muri rusange. Kose ni yawe. Buriya si Yesu. None wayijyanye ga? Ni ukuvuga ngo iyo buriya bukwe bw'ikana Yesu yari yabukoresheje, ntabwo buriya bundi yari ubukwe. Reka mbanze mubwire uko ceceka, ariko mbanze busobanure. Ninde yari yapfuye? Ninde yari yapfuye? Ninde se? Ceceka busobanure. Ni ukuvuga ngo iriya yari bidi. Rwega nyashi, aka kanya rubaga imana ziragufashe ko ushaje kare. Sumbajije se ngomba nyine, reka Icara ngusobanure. none, icara. Iriya yari bidi, yari bidi ya wa mugore w'ikana bamwitaga gute kamera? Sheri wa Nuza. Oya, Mariya Magadalena yari sheri wa Yesu. Uzi ko bagiye kumukubita yasambanye, Yesu akamukiza, nabo barakoze. Yari sheri wa Yesu. Ntabwo Kigira inkuru z'ibihuha. Ndabizi wakicucu. Abantu bakuriya. Ni ukuvuga ngo Niyo mpamvu amakuru aza banyura mu kintu. Si muri kumva bidakeje mushobora kongera kubutaka ngo makuru kurabura urabona ndi muremure, urabona ndi mugufi wowe. Muremure boss. Nta kuntu wakwicara ukareka kunsebya. Nyine ni uvuga ngo ziba. Ese iyo telefone ihenze kurusha Ushobora kuyivuga nkahita ihenze mvuga. kurusha. Ni ukuvuga ngo Mariya Magadalena yari umugore wa Yesu. Yari indaya, yarigurishaga, urumva? Ndimo ndi kuburana nawe. Ni ukuvuga ngo yarigurishaga. Noneho bamufata yasambanye. Ese ubundi muri kurisha Ziba bamufashe yasambanye, bagiye bazana Yesu, kubera Yesu niwe wakemuraga ibintu.